Tuguhaye ikaze tugushimira cyane wowe wahisemo gukurikira Blaise Speeches, aho uzajya ukurikira ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibyiza bitanu by'ubunyobwa ku buzima bwacu bwa buri munsi. Icya mbere, burya ubunyobwa buri mu biribwa bitanga ingufu nyinshi kuko buba bukungahaye ku mavuta meza cyane aguha imbaraga zo gukora imirimo yawe ya buri munsi. Ibyo bizwi nka fats. Burya kandi ubunyobwa burinda indwara z'umutima kuko ayo mavuta aba arimo afasha mu kugabanya cholesterol nyinshi ishobora gutera kuzamuka ko gutera k'umutima. Ikindi kandi ubunyobwa bukungahaye kuri poroteyine nyinshi zifasha mu kubaka imitsi y'umubiri ukabaho ukomeye kandi umeze neza cyane. Nkusaba ko niba utarakora subscribe ushobora kuyikora nonaha kugira ngo ujye ukurikira ibindi biganiro byinshi cyane tugenda tukugezaho. Ubunyobwa buba burimo vitamini B. Iyi vitamini B ifasha cyane mu gukora neza k'ubwonko. Ubunyobwa kandi bufasha mu igogora kuko buba burimo fibre nyinshi cyane ishobora gufasha cyane mu igogora, bikaba byatuma utaryagagura buri kanya mu gihe wariye ubunyobwa kuko ntabwo ujya upfa kugira inzara mu gihe wariye ubunyobwa. Icya kane, ubunyobwa bukungahaye ku ntungamubiri nyinshi cyane nka magnesium, potassium na vitamine E na B bifasha mu mubiri kugira ngo ukore neza. Murabizi cyane ko ni kenshi umuntu arwara akaba yasubira inyuma mu biro, mu mpagarike z'umubiri cyane imitsi, mu gukora k'ubwonko akibagirwa vuba. Mu gihe rero wariye ubunyobwa ntabwo ushobora kugira ibi bibazo kuko ubunyobwa bukungahaye ku ntungamubiri nyinshi zishobora gufasha mu kuba umubiri wawe wakora neza cyane cyane mu mirimo ya buri munsi. Abantu rero bakora akazi k'ingufu cyangwa se kabasaba gukoresha imbaraga nyinshi cyane, nabashishikariza kujya barya ubunyobwa kuko ni ikintu cyiza, ni urugero rwiza rw'ikiribwa gishobora kugufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi kuko si ibyo kurya turya kugira ngo tubone iminsi yisunika, burya bigira n'icyo bifasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ndagushimira cyane rero wowe twabanye, wowe wakoze subscribe ugakanda like na comments, kandi niba iki kiganiro cyagufashije sharinga bagenzi bawe nabo babe bagira icyo biga. Mbashishikariza kuzakurikira ikiganiro gikurikira kizaza kivuga ku biribwa by'ibijumba. Murakoze cyane.